ngaha duhagaze nta n'undi tudasanzwe dukunda gukora ibiganiro cyangwa tudasanzwe duhagarara hano turi kuri Kigali International Airport uri kwerekeza Swala naga ingombwa kwavuga yego ugiye mu biki ara abantu bagiye kwita bafata inkuru yo kugiye hanze babihuze yo kujyanye na Luga ibyo urababwira icyo tugira ngo uhite n'inkunda na akazi kabo nta kintu mbabwira nyine babyumva ko babishaka kujyana nawe se ubundi bya bitwaye iki nta kibazo kibirimo Yes, na nyungu soko kuri cheje bira kwa nizere kumeze niza cyane njia nchini ya sibjeri tano kwenye majepu majeru kwa sasa njia zuba nizere kumeze niza cyane uko mubibona hatu wakaza turi ku kibuga cy'indege iyi intro nyikoreye ku kibuga cy'indege kuko hari umuntu nari mperekeje muri uko kumuherekeza tumwabonye ko ngiye kugenda mbere ku rugendo aho twagiye duca ese biki rwose mu runzira abantu baderuka i Kigali tugiye kubereka i Kigali siya nijoro bisa gute Remera ya nijoro bisa gute Kanombe ya nijoro bisa gute nibyo twagiye tugira ngo tubereke muri runo rugendo so duherekeje umukobwa witwa Swala Swala yari amaze iminsi atari i Kigali mu kugaruka navuga ko asa nk'aho yagarukanye n'igitaramo cya Luga ariko Luga subiyo na wasubirayo ni ikiganiro tujye kujyana kirekira tubwize ukuri ese niki kivugwa hagati aho y'urukundo rwe na rwe y'urukundo rwe nawe kuko ejo bundi mwabonye ko nyuma y'igitaramo hari uburyo namenye makuru ko bongeye barahura baraganira kuko muri backstage amaze guperforminga hari uburyo ngo Swala yese agenda rwose ajya kurebana nawe baravuga ati arangije aramubwira ati ikintu namenye ko aramubwira ati sha abantu babanya abafana b'abanyarwanda baranyemeje kabisa so tujye kuganira nawe rero atubwire byinshi cyane bye bitandukanye atubwire se agiye hehe kuko amakuru mfite nuko ashobora kuba hagati ya Nigeria na South Africa ariho hantu ashobora kuba agiye rikaraza kutubwiza ukuri ese agiye hehe agiye muri Afrika agiye Burayi agiye muri Amerika byose aragenda bitubwira muri iki kiganiro tugiye kugirana na Swala nkwibutsa ko mane ntago nari imperutsa gukora ikiganiro cyane njoro akenshi wasanga mu masaha 12 saa 3 nabaga nitahiye ariko ubu ngubu tugeze sanga hera geze telefone yange subu ntiyazimyera dore tuvugize saa 12:12 ndacyari mu muhanda ibi ni byo bishatse kubwira ko rwose akazi uyu munsi kaba kagenze neza so ikintu ngiye gukora rero ngiye kuganiriza na Swala tubwize ukuri aho agiye se azagaruka ryari ese agiye kuba yo Burundi byose tugiye kugenda tubikurikira muri kino kiganiro ngiye kugirana na Swala tugiye gutangira tumwakira
bakurikiye Jay Birwa ndetse ariko meze neza cyane n'ibyo byose bigiye bitandukanye mu majyepfo y'u Rwanda ndetse ariko mumeze neza cyane nuko ubibona imbere yanyu umuntu abona Swala n'urugendo naherekana mbere ku rugendo nakoze intro mbabwira yuko tugiye kumuherekeza hagiye kwerekeza tuzana agiye kwerekeza nyuma yo kwavuzwe inkuru nyinshi cyane abantu bakandika ibinyamakuru bindi bigakora ko Swala ashobora kuba ari muri Rukundo na Ruga ese koko Ruga yari kuva i Kigali uyu munsi ni mugoroba niho bajyanye bimeze bite tujye kugana Swala bita amakuru yawe umeze ute amakuru ni meza ego nyuma y'inkuru nako twakoze wabonye byaragenze gute abantu bakomeje kuguhamagara byagenze gute baramuhamagaye ko nabirenze ahangaha duhagaze n'ahantu ubundi tudasanzwe dukunda gukora ibiganiro cyangwa tudasanzwe duhagarara hano turi kuri Kigali International Airport uri kwerekeza Swala ntabwo ari ngombwa ko avuga ego ugiye mu biki ngiye mu kazi so ejo bundi Ruga yakoze igitaramo maze kugikora kirarangira so uyu munsi nibwo ari kuva i Kigali hari inkuru nyinshi ziri kuvugwa yuko n'ubundi mushobora kuba mujyanye mwayobesheje uburari ngo buri umwe agende uko n'undi agende ukwe ariko n'undi mujyanye ibyo ni ukuri ntabwo mbizi babibaza ababivuze ababipanze babipanze gute nyine abo bari kubivuga nyine urumva bafite amakuru yabo ntabwo ariko kuri uzagaruka ryari ugiye ku itariki ubu ngubu kano kanya tuvugana turi saa tatu na 3:50 ugiye turi ku itariki 21 uzagaruka ryari ntabwo ndabimenya ariko ugiye hano hafi cyangwa ugiye kure si hafi si na kure kugira ngo abantu bamara amatsiko kugiye mu bihugu byo muri Afurika ugiye muri Burayi muri Aziya ugiye muri Amerika ugiye muri Aziya ese ubwo uzagaruka ryari Swala vuba njyanywe n'akazi ugiye gukina filime ugiye gukora imiziki njyanywe n'akazi kandi ko ku ruhande ko gucuruza nababwiye ndambika abantu ya ibintu bigenda y'amasakoshi imyenda inkweto ugiye mu bimbaza mba mbifite byiza cyane so ngiye mu kazi rero don't worry ugiye mu kazi so boyfriend wawe wabonye yaraperforminze gute mu gitaramo cyabereye ejo bundi Kigali na boyfriend mfite ego uko mushuti wawe yara performance gute mushuti wanjye ya performance neza byaragushimishije yes cyane byarakunyuze so hajemo kukurura gutya baramukura ashagwa hasi warabibonye birabe no koko ya narabibonye ko ni ibintu bisanzwe kuba umuntu yagwa kuri stage na bintu birenze birimo kuko n'abatari we baragwa akiva kuri stage nkeka ko mwaganiye byakiriye gute ya nakisida muzindi ntabwo yabitinzeho ubu ndimo kureba kuri telefone cyane amasaha arenda kugufata yes arenda kumfata twazaganira utaha n'abantu bari kundeba ikintu byatari no byoreba kureba isototo we no sorry reka tuganire kuko atabaye nyine kugira ngo tugende so Swala abakunzi bawe bakwitege nyuma y'igihe kingana iki tuzabugarutse mu Rwanda ese ugiye gukorayo uzatindayo byo bimeze bite mvanza ntabwo nzatsinda nzayitangaruka filime byo bihagaze gute wenda hari izikirimo gusohoka n'indoto nayo indi tangazo harya y'iki ryo kubika yes please wande kubera ko amasaha yagiye hari abantu bagiye kwita bafata inkuru y'uko ugiye hanze babihuze y'uko ujyanye na Ruga ibyo urababwira icyo tugira ngo uhite n'inkunda ni akazi kabo nta kintu mbabwira nyine babyumva uko babishaka kujyana nawe se ubundi byabitwaye iki nta kibazo kibirimo ego nta kibazo kibirimo nta gasebetse rega none bishobora kuba ari nabyo rwose ntabwo ari byo ndetse kuki uvuze ngo ntacyo bitwaye ubwo urumva atari byo ntabwo ari byo ariko bibaye ari nabyo ntacyo bitwaye Swala gira ikintu cy'ubwira abantu bari bamaze iminsi barakubuze urongeye uragiye nawe watangiye kubona abantu bavuga ati twari twarakubuze uragarutse ibyo ntutangiye kubahemukira se oya hano ngiye ni vuba nzatangaruka ntabwo nzatinza nyuma y'uko Ruga asoje igitaramo nkeka ko mwaganiriye yakubwiye gute ko yakiriye audience nyarwanda yamwakiriye gute yabonye igitaramo cyaragenze yarabyishimiye mwebye neza yanabipostinze ashima uburyo bamwakiriye so nta kintu na kimwe yageze abivugaho kirenze so Swala hari abantu wenda benshi bavuga ati Swala ni umuhanzi nk'uko bimbwiye nawe uri umuhanzi bavuga ati wenda hari akantu kazima wamukuraho kaba kolabo cyangwa se ku konekisiyo ibyo kantu kanya bihagaze gute bategereze bidatinze byashoboka
wasanga ari nayo mugiye gukora nawamenya tubitegure simbizi gusa nabyo byashoboka nyine nagakanda bimenye ikintu kitakorwa nago wakemeza hari abantu ubonabonye comment y'abantu bamwe bagutuka wabyakiriye gute biriya bigaragara nk'aho ari umwanzi wanjye kuko ntabwo umuntu umwe yakicara ngo yandike commentaire eshatu zose ari we wenyine uri kuzandika agutuka akubwira nabi muri commentaire zirenga zingahe ugasanga umuntu umwe wanditse agusebya so uriya ku giti cyane natekereje ko ari umwanzi wanjye yego kandi yes ni umuntu unyanga kandi umuntu umwe kukwanga nta kintu biba bivuze kuko nta muntu ukundwa na bose nta n'uwangwa na bose so ishkevin agiye kuva kuri stage iki kibazo nkibaza umuntu wese waruhari nk'unonowe nkikubaje nk'umuntu waruhari ko n'umuhanzi wabonye ibintu yakoze yageze ararakara agenda acomokora imigozi yari icometse kuri laptop y'umu DJ wa AV bira bintu wabyakiriye gute yarakaye ubona ari ibintu bidakwiriye wenda sangwa nze wenda uburyo abantu babifashemo wenda ngiye ku Rwanda rwanjye ntabwo byari bikwiriye wowe wabyakiriye gute bira bintu wabibona njye naje igitaramo haba umuhanzi umwe nari nakererewe ntabwo bimwe nabibonye gusa nanumvise babivuga ntabwo nzi ibyari byamubaye kugira agira ubwo burakari ntabwo rero namucira urubanza wenda ntabwo nzi impamvu yabimuteye birageze yuko mubona ko mukwiriye kuzajya muhabwa performance zikomeye nk'abahanzikazi b'abanyarwanda cyangwa abahanzi b'abanyarwanda ngo ntabyo kwirirwa twifashije abanyamahanga no muri amerika ari muri amerika igihe batumira Wizkid muri afurika nkanswe hano mu rwanda ntabwo turakigeraho icyo gihe kuko nta n'igihugu cyari bwakigere kuko n'abandi baba bashaka abashyitsi ntabwo rero navuga ngo turihagije umwe mu bantu bagupostinze cyane yitwa Decat Vivo warabibonye ko yagupostinze yeah nabibonye wabyakiriye gute avuga ngo urimo gukorera iki na mva wambaye kamasaha yagiye please reka ngo reka dusoze sobora nta kintu nakwifuriza night flight kandi nice flight kandi uzagaruka amahoro rwose nizere ko uzagaruka umeze neza tugakomeza gutwara thank you so much okay basi n'uburi kumwe na rugo uzaduha ka video sibyo okay sawa urakoze